wewe bitabya kuki utaba amafaranga yo kwishyura inzu ureba mu nzu banzuhoye kandi ngo uri umugabo mu rugo ahubwo uri umutako mu rugo wowe rwose ubwo se umaze iki muri runo rugo ariko ubu ngubu icyo nzira ngo ni uko ngo ari agatsina kanjye ngo gatoya arya ngo kangana gutya ako kanene umva ujya I Nyamirambo ukajya gusambana ukajya I Kimihurura ukajya gusambana njyewe reka mbanza nkubwire mada reka njye mbankubwire ikintu kimwe ubu njyewe shatse najya mu gacubibu nkagenda nkayicuruza nkayicuranga wabikura hehe Inyamirambo hari Hasani akora akazi neza kandi arayifite kandi ibintu byo gusoneka nkawe wa mbwawe y'umugabo bayifuze sha wayibonye noneho wayibonye nayibonye se ngiye wayibonye akabona mu marure akwemeza ni itumba ko nakanyifu nani kintu kamarira umva neza aha bayi naguye ko yongere kugira hepfano gutyo urayireba neza noneho ehehe umva uza madeni njye mfite mu gasozi hejuru yawe ngo mwitwangurira icyitiro cy'umugabo mu rugo umva kwa Samantha hariyo ibihumbi icumi kwa Rora hariyo ibihumbi mirongo itatu urumva neza kandi ngura umutako mu rugo n'ahandi n'ahandi no ku busantere hose nta n'ahantu nyibona ariho kunyuraho hejuru yawe urumva neza uri kubyumva cyangwa ngo uri kubyumva akomoda mbabarira nanjye nkusobanure mubabarira ibiki amadeni ngomba kuyishyura fita amafaranga uyafite amazi n'akafaranga amazi ikinda kubaza reka n'ukuci inyuma buriya nicyo kintu twapfuye buri nyama n'ukubudahari none usabura urabyo mu rugo ubwo se ubwo butaje mpora ngewe ndi ruhande rwawe singe mu kazi ruhande rwanjye se reba bari abana bose naka ari wowe bazatungwa n'iki bazatungwa n'iki se wowe urakora wowe nayo nayo twaje icana ikinana n'icyo kibaze cyo kwizona nazo ha avaza ngongera gatoya ubwo ibyo numva bizaje gato yagere none se cyo ni gitangaza none se ubwo nzajya mpora ndongora ne kujya gushaka imibereho y'abana kuri banka ariyo miliyoni nesheshe atu none kuyakorera kwiherera mu kabari se ubwo ngo mu mbaro wawe inyuma ubundi tuse none sinayicurishije sinayicurishije aha ngiye kuyiguha ngo amafaranga ngo uhereze abana bige mu mashuri batuze none wasubiye ku murongo ubu rwose nayo nihane buriya kari karabaye gatoya ariko narangije kugacurisha agacoresha amafaranga kuri banki arahari ari yose ni nk'inda ku mutindi tugure n'ikibanza rero urumva nayanzuzi yuko yaguye ko amafaranga ari kuri banki arayanjye nawe nyine ugomba kuyazana nanjye nkongeranya ayo ngaho nyine nkaga ngenda nkora gutyo gake gake ubundi tukahuza ibitekerezo ubundi umva se namenyaga n'ahantu rwose uca nawe hagira umugore mwiza asigaye ku rugo umva yewe Cheri wanjye sha nawe kuri buri nawe bari vera bande bose wewe barabasera nawe birwa bashinza ni wowe vunda warabasengurutse ni wowe vunda bari vera senge mwana bari vera sibije za kusanga uhengetse hari mu kabari uri kumwe na cyake dumbari ngo cyanya munini reka da cyari kije kimwe ko gifite ibibazo urumva ibibazo se wowe uri ushinzwe iki mu mudugudu kujya aza kukuzanaho ibibazo ariko rero buriya ababaye umuntu ukemura ibibazo ugomba gukemura ibibazo bya buri muntu uwo ari we wese urumva uri umuntu kimwe nava amaraso nawe ukava amaraso
Temura haka pande kamri nawe. Ano ndo mpujia kune tesha pe. Ya mana data. Umunu mungu mkabgari kashu. Ya koko mana. Nzabi wala mbivonyi. Haku zini chini. Umbati napfa kukubara na nara. Umbesa ni chini chini njee kuku yiko dirilo. Umungu buziko njee kuku kwa. Na ngao sejira vuhu. Ufite umusozi gutera mushugu shugu uko nje afite famu kandi nta ndwa runa yize famu izi zakaruka imbere mushugu shugu nizo nzaguko iziri inyuma ubwo nizanje nawe ubwo se ntenge shatu cyangwa nyawe tuzire kuraza ubwo ngo mama na papa bakubyaye bazabihombe mutere shatu ahubwo watere nka 20 tukasigirana nka 40 mfite inka 60 yewe nazo ampana data ariko kwitangira iki nese ngibyo ariko buriya nuko wowe buriya umva nyapfubirise nge mane ngubiri buriya ngewe ikintu cyanabiteye urumva wagiye hariya Nyamirambo Nyamigemboze ukavuga ngo nuzana gute sinacushe nakwayibonye wayibonye cyane nakwayibonye.